Abantu benshi bakunda kumbaza terme bita uruhererekane, processionals. What the meaning processionals? Ni ukuvuga ngo uruhererekane ni iki? Ni igihe cyose abantu bagenda ku isheni imwe cyangwa se ku murongo umwe bafatanije gahunda, imirongo nk'abanyeshuri, imirongo nk'abasirikare, cyangwa se abandi bantu bafite gahunda imwe, abo tubita uruhererekane, nk'uko mubona ino foto ibigaragaza abantu bakunze kwita uruhererekane. So iyo uruhererekane rugenda mu muhanda cyangwa se abantu bagenda mu muhanda, abagenda mu nzira nyabagendwa babujijwe kwata uruhererekane imirongo nk'abasirikare n'ibinyabiziga byabo, cyangwa se imirongo nk'abanyeshuri bashoreye n'umwarimu wabo. Kwata ni uguca hagati y'imirongo y'abantu cyangwa se kwambukiranya hagati y'imirongo y'abantu, birabujijwe. Ikindi batubwira ko iyo bagenda mu gihe cya nijoro bagomba gutwara amatara abaranga imbere. Ayo matara abaranga imbere aba ari itara ry'umweru ritwariye ibumoso hafi n'umurongo ugaba imihanda mo kabiri. Uri inyuma afata umutuku ritwariye ibumoso hafi n'umurongo ugaba imihanda mo kabiri. Ikindi kandi, iyo imirongo y'abantu irenze metero 6 batwara amatara menshi bakikiza mu mbavu, asa umweru, asa umuhondo cyangwa se icunga rishije. Ikizamini cya polisi ashobora kubaza bati